kuki hano muri Amerika abantu bano umwanya kuba bakuba bakwishima bakora umwanya kwishima bakandi bakabihuza n'akazi ugasanga ni mu muco w'Abanyamerika cyane barabikora cyane kuki twebwe abanyafurika yaba ari muri Afurika yaba n'abari hano n'abageze hano usanga bigoye kugira ngo babone uwo mwanya urumva none nuko biba atari ibintu byabo nuko babitabareba so icyo kintu cyo tujye kukigariraho abafite abatumirwa hano babiri tujye kuganira kuri ino topic batubwize ukuri turebe birimo bipfira he kuki abanyafurika tudafite uwo muco tuba twakoze tuba twavunitse cyane ariko tugomba kugira umuco nyine gufata umwanya umunsi ukaruhuka ugatembera n'umuryango turi hano nkuko mubibona hano ku mazi abantu babaje n'amato yabo bakatembera nkuko mugera mubibona ukuntu mbitekereza hari stage amahanga yagezeho bimwe mu bihugu bya Afrika tutarageraho gusa turi mu nzira zo kuba twayigeraho burya umuntu hari iby'ibanze akenera mu buzima iyo ibyo by'ibanze akeneye mu buzima bitari secured cyangwa se adatekanye ku buryo ashobora kuvuga ati buri kimwe kiri ku murongo iki ngiki gihe cyose nkikenere nshobora kukibona bituma umuntu atabona umwanya uhagije wo kuba yavuga ngo ngiye kugira umwanya wundi nyuma y'akazi usanga duhora dutekereza akazi buri gihe kuko hanyuma y'ubuzima bwacu cyangwa se responsibility dufite kuri twebwe ubwacu usanga benshi muri twebwe dufite n'izindi responsibility ku bavandimwe bacu cyangwa se ku miryango yacu icyo kintu ntago nakibonye hano muri Amerika uzasanga hano umuntu w'umukecuru uri mu myaka za 80 70 yego akijya kwihahira akigira ikibazo akajya gushaka umuntu umukemurira izo service ariko ukuntu twe tubayeho usanga ni ukuvuga ngo nyuma y'uko witekerezaho ufite abandi bantu ugomba gutekerereza so bigatuma umwanya munini abantu duturuka muri Afurika turi mu mahanga cyangwa se n'abakiri muri Afurika bafite imiryango baba bafite responsibility zindi hanyuma y'uko bakemuye ibibazo byabo giti cyabo so muri rusange nanjye ndasuhuza abakunzi ba Precision TV amazina yanjye nk'uko ababwiye ni Berthe Bayisenge so ikibazo rero ubajije biragaragara cyane ko hano iki gihugu ni icy'abazungu igihugu ni icyabo so ntabwo rero biba byoroshye cyane kugira ngo umuntu ahite aza uhite ujya kuri revo bariho so urebye rero muri rusange abantu nyine batangira gake gake umuntu akabanza akarwara no kwiyubaka agashaka ibintu by'ingenzi byangombwa ariko si ubwo ko abazungu banafite byinshi ntabwo baba bafite byinshi cyane umuntu wese atabona ndabizi rwose hari abantu nk'umuntu ukora muri kampani n'umuntu ukora akazi ko muri ofisi usanga nta diferense nini ibamo cyane ariko gusa nyine kubera amasaha nawe biba bisaba umuntu uri muri kampani gukora amasaha menshi icyo gihe noneho bigatuma umwanya uba mutoye so muri rusange rero njyewe icyo nabivugaho ni uko muri rusange ubu turi muri sama ejo bundi tuba twinjiye muri winter so byakabaye byiza wenda umuntu agakora cyane ariko agashaka n'akanya ko kugira ngo noneho abashe n'ibyo yakoreye nabyo abashe kugira umusaruro bibyaza harimo nko kuba wasohoka ukareba ahantu wakwegereye aho uturiye nk'uko wabivuze hano ni hafi cyane y'utuzi ya downtown so bivuze ko rero wenda nko mu kwezi ufashe nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine ugatembera ukareba hanze ukuntu hameze ukaba waruhuka mu bitekerezo ukazana umuryango wawe mukaba mwajya ahantu nk'aha mugatembera ni ibintu bifasha cyane so muri rusange rero mu magambo make nibyo turimo tuvuga twashishikariza nyine abantu mu kanya gake ufite wajya ufata umwanya ukaza nk'ahantu ugatembera ukagira ibihe byiza ukaruhuka mu mutwe n'amafaranga ukorera nayo nawe ukabasha nyine kugira ngo ukayakoreshe ariko ibaze iyo uje ukafata nk'ibyumweru bitatu uri mu kazi no kujya mu isoko no kujya mu rugo urumva kamewe amafaranga no gusenga guri ibintu bine ajimari nk'uko mubyumvise birumvikana kubera ko nubwo tuza hano tuba dufite imiryango dushinzwe tugomba gukora cyane birumvikana ariko se tuba twaraje tuje gushaka ubuzima birumvikana gukora cyane urumva
ariko aba bazungu se bo bari hano bo nta bibazo bagira cyane ko babyirengagiza bo babyirengagiza baga bakenjoyinga ushobora no gusanga ari bwo ikintu nabibonye hano buri muntu amenye ibibazo bye buri muntu amenye ibibazo bye ku buryo sinzi niba ari nge ariko mbibona nge nyine cyangwa niba ari ikintu nabandi bantu babona usanga hano ni urugero niba ushobora kuvuga ati buri kwezi mfite amafaranga runaka ngomba koherereza tuvuge famiye yanjye mfite amafaranga runaka ngomba gufashisha abantu muri Afrika buri kwezi hari abafasha insengero hari abafasha abantu imfubyi n'abapfakazi tugira uburyo butandukanye dukoramo ibintu ariko hano uzasanga umwana akura responsabilité afite ari we ku giti cye arambara iki ararya iki aratunga iki urumva ariko twebwe mbere yuko utekereza ibyo byose uzatekereza ikintu banze gutekereza ati se ntago biri bukunde mfite ibindi bintu mfite izindi responsibility sindi bujye gukora iki ngiki runaka akeneye ubufasha runaka so ibyo bikatuzirika sinzi niba ari warabibonye hano usanga none se niba umukecuru w'imyaka 70 akimenyera buri kimwe akamenya ko yihahira kitekera imodoka ye yapfuka urababona ku magaraje ukabona umuntu w'umukecuru udashoboye no kwicara ukeneye kuryamishwa hasi yagiye gukoresha imodoka ukibaza se ntagafite nta family nta muryango urumva so icyo ukuntu mbitekereza hano umuntu we ni igihe cye ariko ngewe uzasanga ni ngewe n'igihe cyanjye ariko noneho cya gihe cyanjye hagomba kuzamo izindi responsibility mfite ku bandi bantu kugira ngo nanjye mbashe kugira uruhare mu buzima bwabo urumva rero ugasanga rimwe na rimwe ibyo biratuzirika hari abantu bizirika sibyo ugasanga niba akora amasaha 80 tuvuge wenda niba afite akazi kamwe ayo ako kazi akora akabasha gukemura ibibazo bye gufata gukemura ibibazo bye bya buri munsi cyangwa se mu buzima bwe bwa buri munsi ariko noneho kubera ko hari abandi hari izindi nshingano afite ari buze kugira wenda benshi urabizi hari abakora utuzi tubiri hari n'abakora n'utuzi dutatu iyo babashije kutubona bafite izo mbaraga hari abadukora so bitekerezeho hano abazungu bangahe ubona bakora amasaha arenze 40 ku cyumweru nabo ni bake cyane nabo so ariko abanyafurika dukora amasaha bakora amasaha menshi cyane ubitekereje suko tubayeho ubuzima bwiza kubarusha ahubwo ubitekerejeho nuko bo bafite responsibility nkeya kuturusha sibyo arakoze ajimare ibitekerezo murimo kugenda mubyumva ngira mbibutse ni Precision TV tukaba turi mu kiganiro kijyanye na it's like a discovering turimo kugenda turi muri Amerika turimo kugenda tumenya Amerika se ni ibihe biturusha ni uwuhe mwaka baba bafite kuturusha nk'uko mubibona hano ndikubona abatumirwa babiri turimo kujya tuganira ku kintu kuri topic ivuga ngo kubera iki abanyamerika cyangwa se abazungu bafite umuco wo kuba babona umwanya wo kuruhuka baba bakoze cyane nk'uko natwe dukora ariko ugasanga twe tutafite imyumvire y'abanyafurika bari hano muri Amerika ugasanga umuntu amaze imyaka 10 ntashobora kumenya ahantu ho gusohokera ntarasohoka na rimwe ava mu kazi ataha ajya guhaha ataha mu rugo gusa icyo kinyu rero turimo gushaka ukuntu tukiganiraho turebe birapfira hepfo hari ikintu nabashije kubona bafite ama infrastructure akomeye ibikorwa remezo usanga nyine baragennye ahantu ho kotsa inyama ukaza ukotsa inyama urumva ahantu ho kuruhuka nabonye ahantu ho gukampinga ariko mu Rwanda barakampinga cyane cyane nk'umuce bya Nyungwe ahantu heza cyane ho gukampinga namusanze ko nahabaye najyaga mbibona ariko usanga ari ibintu bikora abazungu so ni byiza ko nyine iki gihe cyajya kibaho ugakorera amafaranga ariko nawe ukafata umwanya ukaruhura mu mutwe na famiye ukayiruhura gutyo barakoze batumirwa hano kuri Precision TV twatembereye ahantu hamwe tuzajya dutembera ahantu henshi cyane ni ukuvuga ngo twasuye hano ku mazi urabona ahantu bakampinga ibyo twiriwemo uyu munsi amavideo muzagira muyabona twiriwe twize koga byinshi cyane none se abanyamerika ni njye ushobora kugaruka cyane
bano banyamerika mubona bo babasha ushara usanga unakorera menshi kunabarusha nkuko mwaze mureje cyane unafite ubutunzi kubarusha kandi arabene gihugu hano nge nkibaza n'ukuvuga ngo bo nuko badafite ibibazo mu ngo zabo nakibaje ajima nagisubiza neza bo nta bibazo baba bafite mu ngo zabo ku buryo kuko twege duhana ibibazo tujya bishyira abanyafurika urumva yego tufite aho dutunze back home tukoreza amafaranga ariko uwo munsi ni mu cyumweru buriya nta cyo hari cyo gutwara ya urakoze ntago ari ukuvuga ko ari amafaranga menshi cyangwa se ari ukubukorera menshi cyane ahubwo ni ukubishyira mu mutwe nyine ukamenya ko iki gihe nacyo gikenewe kuko kenshi usanga mu buzima bw'umuntu habamo gukora ni byiza nicyo cy'ibanze ariko noneho no kuruhura umubiri ya umubiri ukaruhura umubiri ugatembera noneho nawe ukareba ibikwegereye environment niyo mpamvu bajya bavuga ngo twite ku bidukikije ibidukikije kubyitaho kwa mbere nuko nyine nawe ufata umwanya ukanareba nyine ibyo bidukikije bimeze gute ibiti byiza amazi ukaba wabireba ukabyitaho kandi none bya bidukikije natwe biradufasha mu rwego rwo kugira ngo tube twagira umwuka mwiza wumve umuyaga mwiza mu bitekerezo wumve neza uraruhutse umerewe neza murakoze cyane rero masaha tujyanye amasaha tujyanye hari ikintu hajimari yavuze iyo umuntu asohotse gusa ntago ari ukurya ubuzima cyangwa niki ni n'umwanya wo kuruhuka ukarefreshinga ugashyira ubwenge ku gihe ukanatekereza ko irasohotse mu rugo irasohotse mu nzu ntabwo ushobora kumenya what's going on outside irumva so rero ubona ko ibyo ajimari yaravuze ari ukuri iyo usohotse ubasha gushyira ubwenge ku gihe kuko aba bazungu mbona ko bo iyo basohotse bamugani babirenze kuba ari ukwishima ahubwo niba abonye umwanya wo gushyira bya bibazo arabyibagirwa akaruhuka mu mutwe buriya nabyo birafasha iyo usohotse ukaruhuka ku mazi nk'uku hari ukuntu se ubona bifasha mu buryo bw'ubwonko ikintu nabivugaho ibyo ngibyo ni teste ntoya muzagerageze urebe niba ushobora kumara amasaha 12 udakoresheje telefone yawe iri off nta network abantu benshi ntabwo babishobora abantu buri kanya nubwo nta message yabije cyangwa nta muntu uguhamagaye turi gushaka gucekinga telefone ariko iyo ugerageje gusohoka ugatembera nk'ubu ngubu sinibuka igihe nakoresheje telefone nta nubwo ndimo ndatekereza kuri email ziza sindi gutekereza kuri message ntabwo nitaye ku bantu barimo barahamagara ariko iyo ntafashe uno mwanya ngo nsohoke njye kuruhuka buri kanya numva ko hari ikintu kiri emergency kiri muri telefone sibyo bivuze ngo rero mu buryo bwo kuruhuka bitekerezeho gutyo byonyine stress duhorana z'amatelefone abantu bashaka guhora bacekinga whatsapp status z'abantu buri kanya ni uvuga ngo amatelefone usanga yaraduhaye akazi ariko iyo usohotse nka gutya ikikwereka ko wagize umwanya wo kuruhuka uri gutekereza reka mbyite ubuzima burya muri telefone hasa nk'aho dufitemo ubuzima ntabwo turi gutekereza ku buzima bwacu bwo muri telefone cyangwa za mashine twirirwaho cyangwa turaraho sibyo uri kumwe na natire uri mu biti uri guhumeka umwuka mwiza uri kubona ubunyamaswa amatungo bugendagenda uri kuinteractinga n'abantu muganira urumva birafasha kuruhura mu mutwe so ikintu ntekereza njyewe wenda nagiraho abantu inama kimwe cyo nemera ko biragoye kubikora urumwe sibyo ariko ushobora kubona abantu bashobora kuba ari abantu mukorana bashobora kuba ari abantu dufite uburyo tugenda duhura n'abantu mu buzima muturanye abantu mwaturukanye mu Rwanda cyangwa se baturuka mu Rwanda nimugerageze niba udashobora no kubona umwanya wo kubikora urumwe ushaka abantu b'inshuti musohoke mugere hanze muganire muruhuke munasharinga amayidea sibyo mwungurane ibitekerezo muganire no ku yandi maproje kuko kimwe cyo mu bindi bintu nabonye hano iyo wihugiyeho urumwe amafaranga urayakorera ukayagwiza ariko ntabwo uzahora ukorera abandi bantu kugira ngo ugwize amafaranga kuri account yawe ukeneye no guhura n'abantu mukaganira noneho na ya mayiduka yabakuramo yo kuvuga ati se ni iyihe proje twakora amayide nk'ayo ngayo aboneka wahuye n'abantu mukaganira apana ubuzima bwa buri munsi abantu hano babamo nabyutse nagiye mu kazi nagiye guhaha natashye mu rugo niriwe kuri telefone
niriwe kuri YouTube ndi kuri TV 24 hours ugasanga umuntu yirirwa arwaye umutwe kubera ubwo buzima yani mugerageze mu connecting n'abantu bandi b'inshuti mugerageze gusohoka muruhuke mu mutwe muhe mushyire telefone hasi arakoze ikintu cya telefone nacyumvise kuko wambwa ni uzafata umwanya umare nk'amasaha 12 udakoresha telefone yawe uyibitse burasenga meditation ntabwo bishoboka harabona ntabwo bishoboka abantu ntibabishobora ugasiga telefone amasaha 12 ukaruhuka ugatekereza mwirabwe imishinga iza ngire ngo imishinga iza iyo byose nk'ubu banaje hano hari ibintu abashe gutekereza nabonye ndamutse ndu umushori mari wacu mu rugo mu Rwanda abana okay ariko ari ibintu nabonye hano umuntu yaje agakora investment kuri kino kintu nyamara kuko ari kuko wasohotse ntabwo ushobora gutekereza ko hari ikintu ushobora gukora investment utasohotse ngo ubashe kugira icyo utekereza murakoze rero ndumva amasaha tujyanye ni ukwihangana ibiganiro byinshi biracyaza ni Precision TV ndumva nagira mbaha amajambo abagabo mu gusoza uko umunsi mwabonye mute mute ya urakoze umunsi ni mwiza kubera ko twafashe umwanya wo gutembera twagiye ahantu henshi twahereye downtown ya turareba se ni ahantu hehe abantu bashobora kujya ukeneye gufata amafoto ukeneye kuruhura umubiri ukeneye se gufata ifunguro urumva buri hano ubwo mu rugo ibiryo bihari ariko buriya kugira n'umunsi wo gusohoka ukagenda ukagera n'ahandi hanze ukareba se nkuko dusanzwe twebwe turya ibiryo byacu bisanzwe ariko abari n'indyo z'ubwoko bwinshi butandukanye igihugu kirimo abantu benshi ariko gusa icyiza nyine nuko Nashville ni umujyi mwiza ni umujyi utuje ufite ahantu henshi ho gusohokera ufite environment nziza cyane ufite abantu n'abantu bari sosiyare niba ariko nabivuga so umunsi wabaye mwiza cyane kandi turashishikariza n'abandi nyine ibyo uzabona kanya ntuzagapfusha ubusa uzaze utembere tuzagenda dusharinga ahantu henshi hatandukanye kuri Precision TV so murakoze cyane rero murakoze Rwanda murakoze cyane Berthe Ajwa ikintu navuga umunsi wagenze neza nanjye cyane ko nari maze iminsi ndi mu kazi muri no minsi itoroshye y'amavirusi na za corona byose byabaye byinshi ubuzima busa nk'aho bwahindutse ubuzima busa nk'aho bwahindutse noneho fata ubuzima twari dusanzwe tubayeho bwa buri munsi wongereho stress z'ibiza n'iminsi turimo igoranye kuri bamwe na bamwe hari abantu batari no mu kazi tuvuga ngo abantu nibashaka umwanya wo kujya kuruhuka ariko nta n'ibintu bafite bibaboshye sibyo ikintu navuga rero umunsi wagenze neza ku muntu wese nawe wabutekereza gutembera social distance nimwibaze wenda ngo ntitwayubahirije twe turirirwana turirirwana temperature ziba zapimwe rwose nta kibazo dufite turi bazima ubwo uramutse utekereje no gutembera nawe menya yuko abantu mugiye kujyana nabo bafite ubuzima bwiza ari abantu bizeye kuba mwajyana niba bidashoboka mwubahirize social distance kuko ntabwo ikibazo kirabonerwa umuti virusi iracyari hano hanze naho twagiye tujya twari kumwe ariko twagiye tugerageza kubahiriza social distance mu bantu twagiye duhura nabo aho twagiye tujya kwibuka ama maske n'ibindi byose ndumva ari ibyo nabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza kandi mbifuriza kugira ubuzima bwiza Imana ibarinde muri bino bihe turimo ikomeze kuba ubuzima bwiza n'imiryango yanyu n'abatekereza gusohoka izabarinde mu byo muzaba mugiyemo kuko hano hanze abantu bari gusohoka kugira ngo mwabibonye muri America state zimwe na zimwe zongeye gufunga kuko hari abantu batubahirije amabwiriza ugasanga nko kuri beach huzuye abantu benshi umuntu ntari kwibuka ko bahati ntitwazanye ntitwirirwana barimo barasocializinga ku buryo bushobora guspreadinga virus mu bantu sibyo ndumva ari ibyo mugire umugoroba mwiza arakoze mugenzi wanjye Ajumari nk'umutumirwa tufatanyije hano na Berthe nanjye soza rero cyo kiganiro nanjye niza byinshi nanjye ndi mu bantu badakunda kubona uwo mwanya ariko ntabwo ari uko ari Precision TV ahubwo ni uko maze kubona ko bino bintu ari ingenzi
rwose uyu munsi twize koga n'ubwa mbere nagiye mu kiyaga nkumva nizemo byinshi kandi nabonye ko nayo ni part of sport ni siporo nziza ishobora gutuma ubasha kuba umubiri wawe wakora neza so rero tubara ikiri kiganiro kiri vuba turi muri kiganiro atembera Amerika turimo turashimira na tureba ibintu byinshi biri hano ibikorwa hano bidakorwa iwacu cyangwa se wende ibikorwa iwacu bitari hano so muri iki kiganiro atembera Amerika rero nzamba ndi kumwe cyane na Belte na Ajumari dufatanyije kugira ngo tubagezeho content nziza turabizi ko bamushaka kureba byinshi biri hano muri Amerika mutabasha kubona biri muri Afurika ariko tubijeje yuko tujye kubazana ibiganiro kandi muri iyi minsi byiza kandi byinshi tubibutse kuri subscribe no kulikinga mu biganiro byacu byose murakoze nakagaruka ciao ciao ni Precision TV na ubutaha.